Radio Ubumwe uyu munsi turi kuwa gatatu itariki 24 z'ukwezi kwa munane umwaka ni 2022. Tukaba turi muri studio za Radio Ubumwe turi kumwe na François Mutuyimungu nk'uko bisanzwe, haba ndi kumwe n'umutumire ariwe Jack Barak mwaramutwumva ngo musuhuze abakunzi ba Radio Umwe, musuhuze abanyarwanda bose ndetse musuhuze nabumva ururimi rw'ikinyarwanda mu karere. Murakoze bwana François kuba nanone mumpaye uyu mwanya kugira ngo tuganire ku bijyanye n'ibibazo biri muri kara karere k'ibiyaga k'ibihugu biri mu biyaga bigari byo muri Afurika. Ndasuza bari kudukurikira bose n'abazadukurikira ku zindi media, kandi namwe ndabashimira cyane kubera akazi mukora kugira ngo mugezeho amakuru kuba dukurikira. Murakoze cyane bwana Jack Barak. Nibyagaciro kuba twongeye kugira muri studio kugira ngo muganirize abanyarwanda kuri ibi bikurikira. Tukaba dufite ingingo zigera kuri eshatu turi buze kuvugaho. Iya mbere akaba ari iyo turebye mu cyumweru gishize rwose, abantu ibinyamakuru byose presque ku isi yose no mu karere bakomeje kugarukaho ni iriya ntambara irimo kubera mu burasirazuba bwa Congo, aho Congo igumya gushinja u Rwanda RDF ko ariyo bahanganye hariya zabunagana na za Jumba muri nabira bice bya Zaruchuro hose. Akaba ari intambara mu byukuri meme na leta ya Amerika badaciye ku ruhande. Blinken Anthony rwose yaje kubwira Kagame ati vanamo iriya RDF yawe rwose. Ibyo kuvuga ngo M23 ntabwo abanyamerika babikozwa kubera ko hari ibimenyetso bigaragara, kandi twari twarevuze inshuro nyinshi haba kuri Radio Umwe cyangwa no ku zindi radio kuko twari dufite amakuru ahagije, ariko bikaba byagaragaye ko noneho na Amerika yaje ibwira Kagame ati utwo dukino cyangwa ayo makarita ukoresha ya kera ntabwo zigikora rwose, ugomba gusubiza ubwenge ku gihe. Turibuze kureba rero ese bihagaze gute mu karere k'imirwano. Ibyo byose tumaze iminsi presque iki cyumweru cyose imirwano yakomejemo ku 5DC, hari amakuru menshi tugumya kugenda tubona ku mirwano itoroshye. Hari n'andi tugenda tubona ko na bari abagabo ba Kigali nabo batorohewe kubera ko intambara barwana zibagora cyane kandi birumvikana cyane. Twavuga ko ni intambara zimaze imyaka n'imyaka ariko zigenda zihindura isura. Turibuze rero kugaruka n'imbere mu gihugu, aho turimo kubona ko ibibazo bigumya kugenda byisukiranya, haba ibibazo by'umutekano, haba n'ibibazo bijyanye n'ubukungu, aho urimo kwigaragaza ko igihugu gitangiye kugenda kigira ibibazo biri ekonomike, aho ubona ko ifaranga ririmo kugenda rita agaciro cyane kandi rinabura kubera ko twarayibonye ku minsi yashize batangiye kuvuga ikibazo kijyanye na transport, aho banyina amatagisi ngo baba barayaparitse kubera ibibazo byo guhenda kwa peteroli nkeya sihari. Ariko ibyo tukaba twabyibaza twakwibaza impamvu bisi zabaye nkeya mu gihe nta kibazo cyari kirimo ariko bikaza mu gitondo bikaba. Ibyo byose bitwereka ko hari ikibazo mu bukungu byanze bikunze. Tukaza no kureba ku kindi kibazo aho twabonye madamu wa perezida wa Repubulika uwo bita First Lady Janet Kagame, aho nawe rwose ikintu kijyanye na social media gishobora kuba gituma adasinzira, aho yaje gusaba urubyiruko nanone ngo nibahagurukire bajye kuri social media bahangane nabo bita ngo abasebya u Rwanda. Ariko tukaba dusanzwe tubizi ko ibyo bita gusebya u Rwanda ni igihe cyose uvuze ko ubutegetsi bwa FPR bwananiwe inshingano bwasezeranyije abanyarwanda, bigaragara ko bo aho bita ngo basebya ubutegetsi
nitwe twese tuba tubereka aho amakosa ari, ariko ntibashake kumva ngo bayakosore cyangwa bemere abashoboye kuyakosora bayakosore, ariko bo ukabona ko bari barabayeho mu kintu cy'ikinyoma, ariko abanyarwanda akaba baragiye babona amakuru, akaba ari nayo mpamvu tuba turaye amajoro kugira ngo tugeze ku banyarwanda amakuru baba badashobora kubona cyangwa badashobora kumvira imbere mu gihugu, ko tubizi ko bayavana no hanze ku buryo kubagezaho amakuru bwabaye bwinshi cyane, akaba ari ikintu tubona ko agatsiko katagishobora gutera ibipindi abanyarwanda, kuko burya bateye ibipindi umuntu wariye, ariko umuntu waburaye kumwumvisha ko ekonomi yazamutseho 6% biba bigoye cyane. None Jack Barack, nagira ngo rwose tudatinzemo nkubaze nti ndabizi ko kurikirana ikibazo cyo mu burasirazuba bwa Congo, mu karere k'imirwano byaba bihagaze gute ko tumaze iminsi tubona Congo yakiriye inama ya SADC yisaba ubufasha ko ya brigade yigeze kubafasha kurwana na bariya bahungu ba Kigali bita M23, ko tubizi ko RDF iri hariya, ya brigade yagije kubafasha mu mwaka wa 2013, Congo yaba yarasabye n'ubundi ko yakongera gusubizwa muri ka kazi bakoze mu 2013. Ukabona ko imyiteguro ibyo byose ishobora kuba igeze kure, kandi tukaba twarabonye ko n'ingabo z'Abarundi zarangije kugera kuri tere, ibintu bikaba bya birimo bihindura image, cyane cyane ko twabonye ko noneho na ku Congo irimo gushaka uburyo yabona ibikoresho yabujijwe kugura, kuko ifite ambarigo, akaba n'ikintu twibaza ukuntu yo bayifatira ambarigo, ariko Kigali igura intwaro amanywa n'ijoro, ukabona ko byari nko kuzirika Congo, noneho u Rwanda rukayikubita iziritse. Bwana Baraka, ni kimwe mwatubwira muri aka kanya ku makuru arimo kubera hariya mu karere k'imirwano, haba za Rucuro, haba hariya za Jomba, za Bunagana, hafi ikigo cya za Rumangabo, ndabizi ko ibintu mwamukurikirana cyane, ni kimwe mwabwira abanyarwanda ko iki cyumweru cyashize cyabaye busy cyane, harimo imirwano myinshi itandukanye kandi ikomeye, kandi tukaba tubona ko igihugu cya Congo gikomeje no kwitegura ibirushta ibyo tubona. Ni kimwe mwabwira abanyarwanda bwana Jack Barat? Murakoze bwana François. Icyambere ni uko buri ntambara igira za fase zayo, hari fase ziba ukabona hari intensite nyinshi cyane muri izo ntambara. Urugero na rwa nko muri Ukraine ubu ngubu urabona ukuntu ibintu bimeze nk'aho byikarmye, ariko ntabwo biba bivuga ko intambara yarangiye, hari izindi operations ziba ziri gukorwa. Ikindi nanone umaze kugikomozaho ni uko Congo imaze imyaka myinshi cyane iri muri ambargo, idashobora kugura ibikoresho, surtout kurenovera arme yayo, ikagura ibikoresho byatuma arme ibaho, ikagirana n'ubushobozi bwo kwidefanda, kandi ko Congo iri gukora uko bushoboye kugira ngo ishobore kugira ibyo bikoresho byatuma arme yayo iba modernize kandi ikashobora kwidefanda. U Rwanda rwagize amahirwe rutera igihugu cyari navuga ko amaboko yarabuze, bagize bashize suzambargo, bababuza uburyo bwo kwidefanda kwa. Donc iyo myaka yose u Rwanda rwari muri ridagadura muri kara karere ka Congo gakora ibyo bashaka, donc urabyumva na baba jenero ba bose bavuga ati ngo Rwanda herera agende ikagaruka, bakabagezayo na Kagame na bati ngo no najyayo igihe nshakiye nkasubira. Ariko idiskuru nk'izo ngizo ubu ntabwo ashobora kuzivugana none, kandi ni mu madiskuru umwe yamaze kubakoraho, kubera ko Congo yahise imenya yuko ufite igomba gufata le mesure igenewe kugira ngo ishobore kwidefanda. Ikindi nanone nacyo bagikomojeho ni uko u Burundi bwohereje abasirikare muri Congo, kandi iyo ni avance ijyanye n'iriya ntambara kamwe, ni avance iri tre ntuza significative, kubera ko abarundi bo ni abantu determine kandi bien organize, kandi bazi neza umutekano wabo aho ugomba guturuka, kandi bakazi naho imvururu ziri guterwa mu gihugu cyabo aho zituruka. Donc ubu ntabantu ari abantu bazatinyuka kugira ngo bagarure umutekano muri kara karere, kubera ko umutekano muri kara karere barimo
ni ngombwa kugira ngo n'igihugu cyabo kigire amahoro. Donc red tabara rero ni bayitabare kubera ko akagiye kukabaho nikigeze kabaho. Donc muri ubwo buryo rero Congo iracyakomeza kwitegura na bandi ba partenaire bazashobora kuza kugira ngo babafashe surtout bo muri SADC kugira ngo babafashe kuganira umutekano nkuko nawe ubizi muri 2012 2013 bigeze kuza kugira bakemura ikibazo cya mbere cyari cyavutse na zira za rebellion zazi muri karakariere kandi resultat warayibonye byarangiye uko byarangiye Kigali yamenye ko atari yonyine ifite ingufu muri karakariere Kongo barayiboneye cyane barayiboneye cyane kubera ko nta bushobozi bwo kwidefenda bafite ariko ubu ngubu d'après inkuru zitugeraho nuko ubu ngubu bagiye kugira kandi mu buryo bwihutirwa muri ubwo buryo rero Kigali nayo rero iri kwibaza ukuntu izabyitwaramo ariko a long term ntabwo Kigali ishobora kubuza tsindira ntambara nuko byagenda gute igihugu cyari cyose cyaba inyuma y'u Rwanda yo gufasha muri ya ntambara igihe nuza Kongo izabona ibyo ibikoresho ikeneye kugira ngo yidefende ntabwo Rwanda irantambara bazayimara kabiri cyangwa se ntabizatinda cyane u Rwanda rusubira muri za position zabo initiale zo mu Rwanda kandi nanone nuko histoire yari bitweretse yuko n'igihe cya FPR yataka u Rwanda uzuko mu butuyu higeze kohereza abasirikare bari pusa FPR kugera ibasubiza mu Buganda ibasubiza mu Buganda kandi izo ndumva hari nka batayo ibyiri gusa icyo gihe ubu ngubu Kongo yuko construire une armée de plus de 150 millions organisé bashobora kuba ekipe kandi bakaba ari abantu bari pre yo kugira ngo uyangaje muri intambara inkuko tuyizi ariko atari nka zira intambara za M23 ziba ziri kwitwara nk'abateroriste binjira mu bihugu bakateroriza abaturage bakagira abandi bo bari kwitegura intambara nyayo intambara nk'uko ibindi bihugu birwana n'ibindi bihugu kandi bifite n'ubushobozi bukomeye donc muri ubwo buryo ndumva Kigali yagombye kuba inquiété igomba kuba kame mu kwisubiraho ikavuga ngo ibi bintu bigiye kutubaho none n'ibiki kandi yabari n'abanyarwanda bari bari ku recruta bari abana bari abajeune batazi ibyari byo bari kugwamo ntabagomba kumenya ko ibigiye kuza ntabwo ari ibintu by'imikino ari ibintu by'imikino ntabwo ari bya bindi bari bakomeje imyaka 20 ishize ngo babiheje abana bagiye kurwana ngo Kongo ngo ni passoire ngo bashobora gukora icyo bashaka oya ibyo bintu Kongo ubu ngubu iri kubifatiranuza ibyemezo kandi ni ibintu bitazatinda nkuko turi kugaragara avec les alliances Kongo iri kugenda ifata na za contrat iri kugenda isinya n'ibindi bihugu kugira ngo ishobore kwidefenda muri ubwo buryo rero urebye neza mu misi navuga wenda mu mezi ari kuza ibintu bizahinduka ntabwo bizaba bigikomeza nk'uko byari bimeze mbere kandi no muri bad language yabari yo Jeannette Kagame yabari na Paul Kagame ko ari bombi uri kubibona ko nabo bari très inquiet muri intuza situation kuno giye kuba retourné niyo mpamvu uri kubona rero batanye no kohereza abandi bajene ngo bajye ku mbuga za ntuza y'ibyama Twitter n'ibiki byose kugira ngo bashobore no kurwana ubu rero urumva ko bavuye ku ntambara yo y'imbunda yo ku terrestre tujye kujya ku ntambara electronique abagize Rwanda Leaders Fellowship bayobozi bacu hano hari abantu bangana iki muri mwe bajya ku mbuga nkoranyambaga bagatinyuka kwamagana ikibi ubu koko murushwe induru n'abakora ikibi birakwiye yuko mudakwiye kugira isoni ko abantu bakunze gukora ibintu bidahwitse niyo bakunze kwitwa ko bari cool nibaharira space bonyine mukwiye gutinyuka mugahangana nabo mukabarusha amajwi mukagira ibyo musangiza urubyiruko twese dushinzwe ariko nawe urabizi bwana François hano hanze no mu gihugu hari abantu noneho bazi kurwana iyo ntambara mu buryo udashobora kwimagine
intambara rero niba ariyo bashaka kugira ngo aba bajene biyangajemo baba mu Rwanda nizamara kabiri kuko ni intambara yo ibiri hanze kandi ibihugu byose ubu ngubu biri hanze yabari muri Afrika yabari mu bindi bihugu bitari byo muri Afrika bamaze kumenya ikibazo cyo muza cyo muri karakarere do ni intambara d'avance perdu ntabwo bazashora na gatoya gutsinda iyo ntambara iyo kuri zira iyo kuntuza yo kuri za mediana zira za species zose abajene basige bavugiraho kandi abajene b'ubu ngubu na abajene bari motive na abajene bazi ukuri kandi na abajene bazi icyo bashaka ntabwo ushobora gukomeza kubeshya abajene kandi ubashyira mu bintu ukeka yuko ubashyira mu bintu nkuko bameze nk'imyaka 10 cyangwa 15 ubuli zanje barazizi bazi ko nta kazi bafite bazi ko batabitaho bazi ko nta kintu babamariye igihe cyose bashaka kubakoresha barabakoresha nkuko bwana François Mpora mbivuga abanyarwanda karagatsiko kabagize inkwi zabo kafara kabafata kabakoresha ko bashaka kugira ngo bagire kuri zantuza za fin zabo icyo bashaka kugiraho bakomeze bagume ku butegetsi ariko la jeunesse rwandaise na la jeunesse congolaise uko imeze ubu ngubu c'est une jeunesse avertie c'est une jeunesse izi icyo ishaka kandi c'est une jeunesse idashobora none kwemera kuba manipulé donc zira zantuza za tentatives zose zo gushaka ku kwinsita mu bajene ngo bajye kuri za space ngo batangire kurwana n'abantu bangu ngo Rwanda banzi b'u Rwanda et puis il faut kumenya kwidentifya abantu bavuga ko ari abanzi b'u Rwanda abari bo et puis kwangu Rwanda ça veut dire quoi bishaka kuvuga iki kwangu Rwanda ni bande barwanga ese ya de preuve y'abantu bashobora kwerekana yuko bangu Rwanda no iyo abantu bari ku exprimer ibari bafite leur liberté d'expression ntabwa ari kuvuga ko ari kwangu Rwanda donc uno mu François wabonye bwana François hari umuturage waje areba makuru mukubita inshyi amukubita inshyi uwo muturage ntaka ari kuvuga ngo mu France umuturage y'exprimer colère par rapport ya situation we arimo ariko umuturage ntabwo yagiye muri prison ntabwo bamwishe ntabwo nuza Macron yavuze ati ngo ngura no umuntu wangu u France cyangwa no na hano muri America cyangwa se muri Canada ubona hari abacteur bama filme baza muri nuza muri za remise d'Oscar ukabona tutse mu president akavuga ati ngo wowe nguru ingegeraro ntabwo tukwemera ibyo ukora byose ni ariko ntabwo ari kuvuga kubanga ngo bamwe igihugu abajene b'ubu ngubu bazi kudiferensia les choses ntabwo ushobora kuza ubabeshya na none ngo ibyo bintu bashira mu mutwe ngo nongo nabanje mu Rwanda ariko bwana Barack ukiri aho hantu ngira ngo ntatsindagire neza uhashimangire turabyibuka ko mu mezi yashize umuntu bita James Kabarebe yigeze gusaba urubyiruko rw'abacika cumu ngo niruhaguruke rujye kuri social media rwose ngo rurwane inkundura ngo bahungite abantu kongera kumubona none agaruka kuri radio y'igihugu nanone James Kabarebe abwira urubyiruko ati mwarubyirukumwe mwadutanye urugamba mwanze kujya ku rugamba mwarudutanye abasaza iki ni ikintu gikomeye cyane noneho kubona umuntu nakagame yigeze kubisaba urubyiruko kubisaba abantu bari mu mushyikirano yavuze ngo abantu ntago bajya ku ntambara ya social media kandi rero kiba bigeze kuvuga ngo za YouTube ntacyo zimutwaye ntago zamuvaniraho ubutegetsi ariko nako baragize akaza kubona yuko amakuru icyo twita intambara ya mbere kuyitsinda ni amakuru wabibitseho ifite amakuru kandi atari impuha uyabwira arakumva cyane rwose niyo mpamvu ubona ko n'abaturage baba batwumva kubera ko ibi byose tuvuga nibo bikorerwa iki kintu cy'abayobozi bakuru uhereye kuri Kagame baka James Kabarebe ko bagumye gusaba urubyiruko ngo ruhaguruke rujye mu ntambara rwose bajye kuri social media ibintu birakomeye kabona noneho na fast ready Jeannette Kagame nawe abyinjiyemo avuga ngo space ngo abantu basebye u Rwanda ngo barayifatiye ariko antregime iyo bavuze abantu basebye u Rwanda n'abantu bavuga mabi bakorera abanyarwanda bavuga uburyarya bavuga ibinyoma ibipindi bya FPL yabeshya abantu za vision 2020 kabirangiye abaturage ari prison u Rwanda ari prison ifunguye aho ubona bagotewe mu gihugu kandi agatsiko kabikoze kabizi kabishaka kugira ngo abaturage badacika
mu byukuri urebye ukuntu muri za 2014 na 15 na 16 na 17 ukuntu abantu barimo bahunga igihugu cyane cyane urubyiruko barabibonaga babona ko nta ruhare cyangwa ibyiza by'igihugu byihariwe n'agatsiko k'abantu bakeya abandi bajya gushaka ubuzima hanze ibi bintu babibona gutahuza gute ubusabe bwa Madamu Kagame wagarutse nawe gusaba urubyiruko ngo niruze kuri space kurwana mu gihe kabarebe yasabye urubyiruko ntirubyitabire akongera kugaruka bavuga ati urubyiruko rwadutanye urugamba ibi bishatse kuvuga iki bwana Jack Barak Bwana François urakoze kumbaza icyo kibazo iyo urebye nkuriya mukobwa rusesabagina na Karine défense ari gukora pour que isse agira les droits zo kugira ubutabera qu'il faut n'umukobwa we hanyuma ukabona Jeannette araje ari kubyira urubyiruko ngo bagiye kuri za space yabanje akabyira abana be bakajya kuri za space hanyuma bakarwana n'abandi bakerekana urwo rugero ko ari bo ba mbere baba jeune bashobora kurwana urugo erega abana b'abanyarwanda nimukajye nimukaza ibicucu kugeza aho ngaho mu Bwongereza hari ubwami abana b'abami ndakubwira yuko bajya muri Afghanistan bakiga igisirikare bakajya bakarwana ukababona bari kurya mu matante n'ibiki byose kugira urubyiruko ngo bajye kurwana abana babo bambara amasaha ya 300 dollars umwana wawe nta muntu mubona kuri iyo space yaba yibereye muri amazogura za miliyoni muri Amerika muri Canada hehe harimo ntugire n'isoni ukohereza urubyiruko ngo rujye kurwanira intambara abantu ba mbere bagombye kudafanda iyo ntuza urwo rwango rw'igihugu ni bande muri urwo rubyiruko nimba atari abana babo dabo nimpamvu ufukwa gushimira nk'uriya mukobwa Karine akazi akora ko kudefanda le droit à travers de son père les droits z'abandi bose kandi akiyangaja muri ubwo buryo n'uwe mukobwa umuhungu wa Kagame uri yangaje muri izo space kugira ngo adefende le droit n'iburwe z'igihugu cyangwa zase ariko bwana Barack kudefanda iriya ngoma ya Kagame ntabwo ari nko kudefanda Diable sinzi umuntu bigeze kwita wajya guburanira abanyagitugu nka ba Saddam mwavuka umwe wajya kuvuga ngo navuka di Diable kudefanda buriya butegetsi bwa Kigali hari aho bitaniye no kudefanda shitani mu bafite imyemerere ya gikristo none se abo urwo rubyiruko ari kubyira ngo ajye kudefanda buzaba uri kudefanda iki reka abo ngabo babanze d'abord badefanda ibyabo badefende ibyo nyine hari kubwira abandi bana ngo bajye kudefanda batange urugero njye nkuhaye example yanuza ya y'Ubwongereza la famille royale abana babo bajya mu gisirikare bakaryama nk'abandi bakarya nk'abandi bakarwana nk'abandi bagakora intambara bajya muri za Iraq bajya muri za Afghanistan bajya muri ibyo bihugu byose ariko gufata abana b'abanyarwanda nk'ibicucu umwana wawe yambaye amasaha ya 300 dollars ari kuryama mu nzu ababoyi bari guhereza hanyuma ukohereza abandi bana ngo bajye kurwana gukora ko ukeka yuko wowe ugomba gukomeza no ntibakajye bafata abantu nk'ibicucu reka on doit construire une nation irespecta buri muntu wese a tous les niveaux ikamuha n'agaciro ariko d'avance intambara ubwabo nabo urubyiruko ari kubwira barabizi uko ibyo bintu atari ibintu bagomba kudefanda ko nta example nimwe bafite deja y'abantu bari kubabwira ko bagomba kujya kubikora nta example nimwe no urwo rubyiruko rero rugomba kumva yuko nta kindi kintu babashakaho atari kubakoresha nk'uko bahoze babakoresha kugira ngo bari abantu bakomezeho babe uko bameze kandi bakomeze babasuzugura hanyuma bakazongera akaza undi nawe akaza uriho tuve kuri madame tujye kuri ntuza kuri monsieur
meshe na wakaza tingu muri bigorji ngo ntago muzi gukina umupira ntago abaministri ntago bakora akazi kabo ntago bagirije yajya hanze akavuga ngo urwanda ni igihugu cyateye imbere nkaho ari wafashe isuka nkaho wafashe triwele ni wo miranje agasima kugira ngo ubakire mihanda kugira ubake zira zantu ababyubakaga bo ni babahe nakugaciro hayima bagira igihe babonye ko ibintu bitangiye kubamerera nabi bagatangira kuheza urubyiruko ngo bajye kurwana mu bikize hari intambara kuri nuza kuri space ninde umuntu umunyarwanda uriho hano hanze yabari mu gihugu utesha agaciro igihugu cye ninde wungu utesha agaciro nukuvuga ko yuvuze ati hano hari ikibazo utesha urwanda agaciro ku buryo wakohereza abo bana muri Congo barabohereje reba ibyabaye bwana François reba ukuntu barabana bishwe muri ra ntambara ngufi imaze kuba hari ya M20 none ubu ngubu ubonye ko bitangiye kubabera difficile none ngo bajye kuri ku ntambara za space ku ntambara za space rero nta ho na none ntago ari ibintu hari abantu hano hanze bazi kwirwana kane bamaze mu myaka ubu ngubu bamaze kuba agere kandi ntabwo iri ntambara izatuma ngo iriyo ruva ikibazo cyo mu Rwanda habwo izasureva ubutegetsi buriho njye andi madame Jeannette bwana Jack Barat ko ubundi njya nkunda kubivuga nti nta na rimwe umwijima uzigira utsinda urumuri kandi nta na rimwe ikinyuma kizigeza gitsinda ukuri urabona ibintu byabaye urubyuko rwarasobanukiwe babeshya abantu bagize gute bati n'abanzi y'ubu ni ibiki urabona urubyiruko nk'ubu ngubu kera barabikoraga Amerika bakingira ikibaba abongereza akabakingira ikibaba bakiriza cyane ukabona rwose nabo babizi neza bari babizi neza ko ibyo batari byo ariko nk'ubu ngubu ujya ukabona barimo babaza bati tukeneye itohoza ku rupfu rwa Kizito Mihigo ese bahatari hehe ese ubundi wa muntu wishe Rwigara aracyamwihamuka ese ubundi ninde bishe Rwabukamba urabona ibi bintu kandi urubyiruko ni ibintu bakurikirana cyane ntabwo wabona ko nabo rwabo bamaze kwisobanurira ko uko bizagenda kose amarembera cyangwa iherezo ry'ingoma ya FPR itazaba ryiza cyane cyane ko bigaragara ko nta kintu bigize biga ku mateka y'igihugu cyacu cyanyuzemo Bwana François nta kintu uyu munsi ushobora kubeshya urubyiruko nta kintu na kimwe urubyiruko rw'abanyarwanda yaba ari mu Congo yaba ari mu biriya bihugu yaba ari mu Burundi bumaze kumenya ibibazo barimo amateka bamaze kuyamenya kandi hari ibintu ubutegetsi buhari bwo mu Rwanda rudasobanura kugira ngo urubyiruko rubyumve iyo rero utangiye gusaba urubyiruko ngo bajye kurwana iriya ntambara yo ku mbuga ziraza space ni ukuvuga ko uba ugeze habi ubuzi neza kuri kwitsindwa kandi icyo utazi cyangwa se ntibunakizi ni uko uzi neza ko udashobora kuyitsinda ari intambara udashobora gutsinda na gato so ushatse kumbwira ko watangiye kubona ko amafaranga adakora byose uribuka Kagame avuga ati urubyiruko n'umugiye kuri social media mu Rwanda mwe mufite na means na kaba yabisubiyemo ati mufite means mufite n'ibyo do mufite amafaranga ahari kubagurira ayo mamega ati kandi mufite n'ibyo muvuga ariko mu minsi yashize twabonye ko hari za fake twitter zigera ku bihumbi zabaye bloke bikwiye ko natwa dufaranga agatsiko kamenyemo rwose bamaze kubavumbura ahubwo bigaragara ko mu byukuri basumbirijwe kuko aka kantu nako ngira ngo ugire kubwira abanyarwanda kubona twitter yarageze gutya ikefasa cyangwa ikadiretinga cyangwa igasiba ama fake account agira ku bihumbi ya Kigali bigaragara ko bari batangiye iyo ntambara bashyiramo amafaranga menshi ariko twitter ikaza kubavumbura bagasiba za account za fake zigira ku bihumbi bingahe zirenga 300
cyane cyane ikintu gikomeye cyane muri guerre médiatique kuba bakuvumbuye next time kugira ngo ngiye creating ibintu biri fake birakugora Bwana François Urwanda niyo rwagira za konti ziri fake zigeze kuri tuvuge ibihumbi 10 ariko ubushize wabonye hariya igoma ndikubwira abigoma gusa tutashizemo abo muri Kenya abo muri Burundi abo muri Congo abikinsha hariya hose ntabwo bashora gutsinda iriya ntambara biriya Madame Kagame ari kubyira urubyiruko bakore ntabwo azi ampleur yabyo surtout conséquences bishobora kugira kuri uwabi batumye ngo babikore yaba ari ikibazo cy'amafaranga yaba itari ikibazo cy'amafaranga social media ni ikintu gifite puissance iri au-delà, il y a les moyens financiers. Nabgo ari les moyens financiers, les influences, ou mounou koujirango atange opinion yo kuri social media. Iyo hajemo les moyens financiers, ou youtube wona kandi izoza konti mou kwa yvuzo barezi fuma. Mais ariko harabano, hanu handi, yabari muri Congo, yabari muri Tanzania, yabari muri Burundi, yabari hehe. Yabari muri Sadek ubu bashobora gusubiza za tax zose ziri gukorwa a partir de Kigali kora ko ikibazo cy'u Rwanda ntabwo ari ikibazo gusa interne ni ikibazo cyabaye regional ka ni ikibazo ubu ngo kiri beaucoup mieux expliqué mu bindi bihugu kurusha mbere do kujyana abantu kuri terrain mu ntambara yo kuri za space uhamugani wa Felix Tshisekedi ni operation suicide kujya muri nuza muri suicide numérique ntabwo ari ikintu bashobora gutsinda surtout muri context turimo ubu ngubu uko biragenda rwose donc madame Paul Kagame yibeshye Madame Jeannette Kagame yibeshye n'urubyiruko narufate nk'ibicucu intambara yo kuri space barayizi kandi iyo hageze nta ntuza ihari nta bariyeri ihari nta ushobora kwihagarika nta miyaga bashyiramo muri zambu za Kigali ntayo nkubwiye yuko hari ama radio yo muri Congo iyo ari live ni 6000 personnes bari kuyakurikira 6000 live 6000 donc reba déjà l'impact iyo ntuza iyo iyo ntambara ashaka kubashiramo kandi ikibazo icyo mu Rwanda rwibagirwa nuko kumba yo mu Rwanda ntabwo ikiri y'abanyarwanda gusa kumba yo mu Rwanda ntabwo ikiri y'abanyarwanda gusa nuko uzamuye akantu keza Jacques Barack mbabarire kuguca mu ijambo icyo kintu uzamuye uti intambara iri mu Rwanda ntabwo ikiri intambara y'abanyarwanda ahubwo biragaragara ko abandi bantu ahubwo bo hanze y'u Rwanda barangije kwiranda konti ko abanyarwanda ahubwo ari abo kubohorwa bafashwe bugwate byo biragaragara kagani ko kuba mugane iyo ufashe igihugu ugafunga imipaka ine impande zose uzi ko abantu ari agahugu gakene nka kariya gakene guhahirana n'ibindi bihugu kugira ngo ekonomi cyangwa abaturage bashoboye kubaho ukahitamo kubashyira muri mageragere ifunguye wa mugane icyo kintu uzamuye n'ikintu gikomeye intambara turimo turwana ntabwo ikiri intambara yacu
yarangije kurenga imbibi ahubwo birimo biragaragara ko abo hanze y'umukino abo hanze ya stade arimo aribo ahubwo noneho bafashe bari imbere bari kuri front line kubera ko banyuzwe kuko abanyarwanda barangije kubafata bunyago Bwana François Sadek iri muri iyo ntambara Uburundi buri muri iyo ntambara Congo iri muri iyo ntambara Kenya iri muri iyo ntambara Angola iri muri iyo ntambara do urumva ko intambara y'u Rwanda ntabwo ikiri intambara y'abanyarwanda gusa iyo uri kubona Angola iri ku intervena iri kubona Kenya iri ku intervena iyo kandi intambara Kagame yakoze ko ashobora kugira ngo ayizane muri Congo ariko ntabwo azile consequences n'impamvu ari ikiganiro nagize ku indi radio mvugo ukuntu bizarushya kugira ngo umutegetsi uzazaho après Kagame azashure gusubiza u Rwanda muri position yayo yari irimo mbere n'ibindi bihugu niyo hari niyo bikomeye c'est le plus difficile hari n'undi mugabo numvishe nawe yakomeje muri yo sense mugabo umwe witwa Gapisi asobanura ukuntu impunzi za kera zahunze muri Kenya zihunga muri Congo zihunga muri Tanzania zihunga I Burundi none ubu bikubise nanone bahungira he niba ndi kubwira ko ikibazo cy'u Rwanda ntago kikiru cy'u Rwanda se baraka uhano none naho ngira ngo batsindagire cyane uriya musaza Pasteur Mpisi nakurikiranye ikiganiro yagize avuga ati ibihugu twahungiyemo tufatwamo neza turahigira tugira gute turahakurira atari ku uyu munsi wa none ibintu bibi nibiba yavuze ati ibintu bibi nibiba ati ndifuza ko bitazaba ariko ibyo byose arimo arabona ko amazi yarenze inkombe arabona ko hari ikibi kigiye kuba ibyo aribyo byose ntabwo yapfuye kubivuga gusa kandi uriya musaza ni umuntu utakunda kurya iminwa nkaba ashatse kuvuga ati aba bahungu twibyariye badutabye mu nama ibihugu byatwakiriye byose dufitanye ibibazo ese ubu ngubu wa mugani ikibi kizatubaho ninde uzadutabara muzahungira he iki ni ikintu yazamuye ubona ko n'abanyarwanda bagisamiye hejuru nakomeje gukurikirana si umwuka cyangwa uburyo abantu uburyo bafashe iki gitekerezo cy'uyu muzehe Mpisi Pastor Mpisi yavuze ibintu bikomeye cyane tutapfa gusimbukaho tutashimangiye kuko iki ni ikintu gikomeye yavuze atari ko twakuriye ahantu turi impunzi nta kibazo twagiraga ariko ubu ngubu urimo uratambuka ahantu we yaranashimangiye ati ubu mututsi yakongera guhungira hehe iki ni ikintu gikomeye cyane Mpisi yavuze tutapfa gucaho tutagitsindagiye cyane cyane ko we mu bushishozi bwiwe arimo arabona endanje mu minsi iri imbere danje irahari kandi iri permanent kandi iri imina danger yo irahari nimpamvu yo kubwira ko abantu bategetse badatekereza ati hano hari abantu badatekereza izi ntuvuga ati izi ntambara mwinjiyemo mwinjijemo abanyarwanda mwinjijemo rubanda ati hari abategetse badatekereza bareba inda zabo gusa n'ibyo bazavanamo ni ikibazo gikomeye mubwiye yuko iki preoccupa ngewe ubu ngubu ni comment gérer la situation ya après Kagame kora ko iyi ngiyo yaraboze kandi nta kintu bimubwiye na gato uriya mudamu urukohereza rura rubyiruko mu buryo kurwa ruzarwanira iki nta venir y'urwo rubyiruko nta venir wabonyeho umuntu ubaho atabana neza n'abaturanyi wabibonye wabonyehe abantu babaho kuriya ni mbwira ikindi gihugu uzi muri Afrika ikindi gihugu muri Afrika umbwire kimwe gusa
gifite abanzi tuto tu icyo gihugu bose nta numwe umwumvika imurugero rw'igihugu kimwe do u Rwanda ruri mu bibazo no seulement u Rwanda Kagame yageze adushira no mu bibazo bikomeye cyane byararenze bigera harazaza ijumburu kubona za masisi barabarwanda ufundo bose turi mu bibazo ubu ngo abanyamurenge bo izo mfe comprendre Kagame ko ntabwo bashaka kwivanga mu bintu bye yarabamaze yarabakubise yarabagize iki arabumbisha ntabwo uri kubumba na gato ukora ko baravuze ati ngo nituti separa nure mu type turapfuye turashize abakongo bari barababwi bati ngo nimuta kwereka ko muri separa na murashira ubwo urumva iyo situation hari kimubwiye Kagame urumva iyo situation madame Jeannette hari kimubwiye kugira ngo atangire kohereza abantu ngo bajye kurwana kuri za space ngo batangire kudefend urwanda ni ndumuntu wanga urwanda ese kuba ryari madame Jeannette na Paul Kagame bakunda urwanda icyo kibazo aho tugomba kubaza ngo basebye urwanda ngo basebye urwanda nakwibaza ari Barack ari Jack Barack urimo kubwira urubyiruko ko rugomba kwitandukanya n'amabi cyangwa n'ikibi kirimo gikorwa na leta irimo kubajyana mu ntambara batazanatsinda kandi zizagwamo benshi ninde usebye urwanda n'ubara abana ba rubanda mu kujya kwibira abampatsi bihugu amawe y'agaciro muri Congo cyangwa ni Jacques Baraka uri ubwira abanyarwanda ati izo ntambara za hatu na hatu za Kagame ntimugomba kuzitabira hari gihe abantu bagomba kugira aho bagatekereza surtout urubyiruko aho bahora bafata nkaho ari nk'izabo bahora bakoresha babanze buhereza abana babo tubibone turebe ko babishoboye yaba ari an example kwereki batohereza abana babo kubagurira amasaha ya $300,000 ibyo barabishoboye kubohereza muri ayo mangazini barayazi i Buraya hose Paris London New York hose barabizi ayo mangazini bashobora kujya babanje se nabo bakababwira ukuntu bakoresha izo mbuga batubwire ati ngo kanaka umuhungu wanjye ngo murebe ko nakoresha zira za space ko na defend Rwanda kuza kuruha abana babandi mu bintu abana bakeneye akazi bakeneye amashuri bakeneye avenue wo kaza ukababwira ati na proposition ubahaye par rapport y'ubuzima kuntu bari kubuviva kugira ngo bave muri mu bibazo barimo ngo bajye kudefendura Rwanda kudefend ninde munyarwanda utigeze udefendura Rwanda barabana bose bari muri FPR barwanye muri FPR bamwe bagapfa abandi bageze Kigali Paul yabageze iki bari he bwana Frosso bari he abenshi bari he hari umusuge ubona numwe ugenda mu nzira ahagaze ari kuvuga ati ngo narwanye intambara kuva kubikampara nkagera i Kigali nka itsinda dorukomeze dor bari he no ukaza sigaye nibaza ikintu muri ya myaka wajya gabona ukuntu Kagame yakoraga za Rwanda Day bayashyizemo amafaranga menshi cyane ari nubwo uburyo bakoreshaga mu guhungeta abantu aka kanya yongeye gutumira Rwanda Day yakongera kubona abantu urabitekereza cyane ko tuzi ko FBI cyangwa za CIA zirimo gukurikirana abantu babafatanya cyaha nawe ibi bintu urabivugaho iki ifuko tujya tubwira n'urubyiruko ibi bategereje nibakomeza kujya inyuma y'aka gatsiko cyane ko umunyagitugu we abavuga ati tugomba ashaka benshi wo kuzafana nawe ariko nkabana navuga ngo uze no kubitekerezaho cyane kubera iki Amerika aka kanya ari iri imbere mu gushinja gatsiko abongeza bo bari imbere mu gushinja gatsiko byabicatse kuvuga iki bwana Barack ngira ngo bisobanureho abanyarwanda cyane urubyiruko kuko hari uburyo hadashobora gusoma ibihe kubera ko buriya bo mu gatsiko bagumya kubima amakuru bwana François
niyo yazanaga kora indi Rwanda Day akazamo ibihumbi 30 bakazamo nta kintu byahindura kuri situation turimo ubu ngubu erega kera abantu nagoro bazirwa ya Rwanda Day cyo cyari ntabwo bari bazi ariko ugana François kindi ku bintu ntabushobora kubeshya urubyiruko rw'uyu munsi ntabwo ushoboka iyo ubonye ura mudama azamutse none akaza kuri tribune akavuga biriya nokuva ku bundi buryo nabwo byarananiranye ndongo nindi karita bazanye bati ngo none katurebe madame Kagame nimashobora kugenda akababwira none bakumva no ariko bari yabonye urajya gusaba urubyiruko wimye akazi wimye buruse baze abana babo bajya kwiga hanze nuko tuzitubonetse baduha abana babo bavuye kwiga hanze bafite ireme ry'uburezi ryiza abantu warabimye wifungirana mu bipangu za Nyarutarama abandi bose urabignoring ubita babanyahe rwose urabasenyera kuri bishaka byose abandi bukene burabishe warangiza usumbijwe ngo muze mu rwaneho bajya bavuga ngo ubundi ngo kanwa karya ntiwumve ngo iyo kavugije induru ntiwumva siho baba bageze buriya nabo ahubi ngiye ngo bye ko niyo bakuzuza stade yose bakayuzuza ahantu bakaza ngo Rwanda Day mubiye ko nta kintu kiza ntago bizahindura kuri momentum turimo ubu ngubu kuri iriya kugira ngo abantu bashobore kubona solution ku bibazo barimo abantu bari preoccupé abajeni bakeneye akazi abajeni bakeneye amashuri abajeni bakeneye kumva future yabo kuntu imeze ntago bakeneye kuza ngo bajye bajya kuri za space ngo bajye batangire kudefenda ntuza ngo madame Jeannette Kagame iza business zose akora i Kigali ngo amamangazini yose yafunguye amakonti yose afite Singapore muri za Qatar hose amakonti yose amaze gufungura ngo ariyo bagenda bari kudefenda no urubyiruko barabizi bazi ko bafite amakonti za Singapore za Qatar mu bindi bihugu za Dubai barabizi abajeni ntago bajya Dubai ntabwo bazanagaribo bazavugwa ngo bajye kudefenda ngo umuryango ufite abana bambara amasaha ya 3000 umumo murabaje nta numwe urushobora kwishyura $500 y'amashuri ariko baraka aho hantu wa mugani bazadefenda gute mukakagame mu ma businesses yabo bangiye bambura rubanda ubu ntabwo urugero nange nari muri transport muri kiriya gihugu ubwo bavanagamo zirya modoka zacu bagashyira ku ruhande bazanyemo modoka za cyomoro zira za rotiko ni za cyomoro mwino minsi dufite ibibazo by'amabisi bya transport kubera ko dumukuru dufite ari zira ari amabisi ya cyomoro ari ya KBS yuri ya Ngarambe nawe ufite irya soko rya KBS bariya bose bambuwe business bari barimo zitunze abanyarwanda kuba bo bafata nka business zari zitunze abanyarwanda 300 bafite ama bisi ukabavana mu muhanda ukazanamo bisi zawe z'abantu babiri abantu bane reba nk'umuhungu cyomoro yafashe yinjiye muri ya businesses bamaze kuvanamo rubanda bari bari mu irya business none harimo kuvugurura imodoka na KBS nabo nuko imodoka biraparitse hariya Kicukiro izindi bagiye kuziparika ku murindi hariya abahanyura barabizi ziraparitse ntabwo ipfuye baraparika ipfuye baraparika kandi kuko ni mu gihe tuvuge nk'umuhungu wa uriya cyomoro yaraje yigurira inzu hano muri California ya miliyari 10 ni amafaranga menshi cyane bwana Barack yakagombye kuba yarinjekise muri ya business arimo bo urumva ko barakama bagakama bakigendera zira miliyari 10 z'amanyarwanda yaje kugura imwe inzu hano muri California yafata akayaguramo tuvuge izindi bisi ziyongera muza afite kuko bisi burya uko zigenda zisaza ubugomba no kugenda wongeramo n'izindi nshyashya ariko bo barakama bagakama gusaba kigendera kugeza ubwo bagomba kuziparika none umuntu yakwibaza ati bwana Barack ibi bintu ni ibintu dukurikirana cyane nshaka no kuvuga ngo reka turebe mu mibare
ubu ndarebye nsanga aya mafaranga uyu muhungu wa Kagame cyomoro yafashe miliyari 10 akaza kuguramo inzu California, iyo ayongeramo izindi modoka muri ziriya afite bafite hari kwiyongeramo imodoka 200. Urumva ni imodoka 200 zagomba guhita ziyongera mako kanya, kuko rentability ya business muri transport nuko ugomba guhora wongeramo inshyashya zikavaring zigenda zisaza cyangwa zitinda mu magaraje. Ariko urumva we barakamye barakama barakama we bagakama baza kwiga ni branch madarija niko tubyita, kuko ya mwana nta paycheck agira turabizi, yafashe muri bank ya se beka arinvesti aracuruza ako at the end bari imisoro y'abanyarwanda abakoresha abantu bagunye no kumenya icyo yakoresha. Ako niba uvanye muri business miliyari 10 ukajya kwigura inzu, urumva iyo business nta kuntu ishobora kuba rentable, kandi ukabona ko hari ingaruka. Tuba tunakurikirana bariya badodo muri RFTC, uziko ari nayo ifite burya isoko nini cyane. Uyu Colonel Dodo ni wikuriye RFTC, nawe ubona ko bariya bose ukubura kwa ya business uko zidakora zitinjiza, cyane cyane ko bafite amasoko ari abantu bane gusa, ahubwo bigaragara ko bavoma ariko nko gukama inka ariko utayigaburira, niko nabyita. Ibi bintu nabibona gute? Ko nanjye bona ngomba kubimenya. Ibibazo byose bigenda biba bitaba kubera ko ari ibyago, ahubwo biba ko ari bari abantu mu gatsiko bakamura bakanyunyuza bo bajyana kujya guhisha amafaranga hanze bwana Jack Barack. Bwana François urabivuze, none nimba urubyiruko rwumvisha ibyo byose maze kuvuga gaho ni bagende bajye kuri izo space batangire kwataka ngo abantu abanzi b'u Rwanda ntibagende nibagende noneho bavuga ibyo bashaka, none se ubwo rugubyiruko barabona rindi wangu Rwanda nta no kuvuga Rwanda tuvuge ninde wangu abanyarwanda. Urumva ibyo bintu byose bikorwa aho urwo rugubyiruko abantu bose babibona. Ntabwo bwana François nonge mbisubiremo, ntabwo même la couronne britannique yohereza abana babo muri formation militaire ku rugamba kandi bakajya ku rugamba, ariko ibi byose umaze kuvuga birerekana yuko umwanzi w'abanyarwanda azwi kandi bashaka kohereza abo bana kugira ngo abari bo bajya muri urwo rusaku nta n'ikintu nta n'inyungu nibura iyo babaha za share muri zo za business zose. Abo bajeni yaramo kubwira nimba ari abaki akababwira ati ngo dayero buri mujeni uri hano turamuha za shares muri ntuza muri kompanyi nk'iyi turamuha bagire nakumva ko bari gufata solution kuri abo bajeni. Akababwira ati ngo nongo mwese muri hano turabaha amaburusi cyangwa se turabaka turabashakira ukuntu mwagira hanyuma mugende mu Rwanda n'igihugu, ariko kubwira abantu ngo bajye ku rugamba bashonje nta n'ikintu bafite. Ako bwana bwana Jack Baraka bino bimeze nko kugenda, ndumva tuzaba tuganiramo mu buryo duhereye kuri ya mugore Janet Kagame yihariye amasoko yose kugeza ubwo nta wundi muntu wemerewe kugemura amata. Janet yavanye abantu benshi muri za businesses bari barafashe amadeni bagura inka za kijyambere kugira ngo ubona ko ugura inka uvuga uti wenda niba nguzi nk'icumi imwe ikamwa litiro 40 hari ukuntu ugenda ukavugana na banki uti nzajya ninjiza aya n'aya nzishyura gutya. Janet baragenda afungira abantu bose ku buryo inyange ari igomba kugemura amata mu Rwanda hose kugeza nubwo yambuye n'abantu amasoko bagemuraga amata mu bitaro. Urabona ko yarafashe ahantu hose ikintu ahantu havaga faranga hose yarakubakubye bariya bajenerali nabo bagenda bafata hose ava udufaranga hose abamotari ubona induru bafite ko bamwe batangiye no kuziparika kubera iki bakorera mu kanwa kabariya bajenerali kabariya abakoloneli. Urabona ko biva hejuru bikamanuka bikagira hasi. Iki kintu barabwira iki urubyiruko? Ni iki bafite kubwira urubyiruko kandi ari bo nyirabayazana y'ibibazo n'ubukene bafite? Ni rwo rubyiruko rwagombye kubabaza ubukene bwabo, problemi zose zabo barimo buriya ukuntu ntagushokohereza abana b'abandi bari muri la situation
ni erega bwana François ni bakomeza gufata abanyarwanda ibigoryi nk'ibigoryi nabi bakomeze hari gihe urabona hari gihe ukeka yuko uri kubyira abantu mu bari kukumva no wabonye ira video ye ari kubyira rura rubyiruko nawe ubwe wabona ko atari sure yuko ibyo avuga nawe ntiyizera kuko ubona afite n'isoni muri we wameze nk'urimo kubisoma ikurabona yuko ibyo arimo avuga arabizi nko kwakundi gusaba uwo wimye mewi ni exactement ça ntabwo ari nibyo ariko ntabwo abanyarwanda niho ntangiye erega abanyarwanda bagombye gukurikira aussi l'exemple y'abanyamurenge abanyamurenge babariye ntuza abanyamurenge baje biyemvolvinga muri ya ntambara ya muri ntuza ya FPR bahaza babonye ntuza koma izo itepeye bagira aho ravuga tubivuyemo ntabwo tuzajya kubisubiramo dore ntuza Valerie yacu yiturutse ubundi twabaga twimereye neza dufite inka zacu dufite abamini nta muntu uza kudute untundi abapfuye ninde ubu ngubu ushobora kubara kumpasa hawe bariya bagiye kohereza muri Congo nti koma no ariko umaze kubivuga uho urabizi uzi ebene wanyu ubukungu bafite n'amafaranga bafite nicyo bayakoresha urabivuze none se wahaje kubyira abantu ngo bajye kurwana iyi ntambara mbwira François aho uri wowe aho wabera umwanzi nta ni dollar na rimwe uvana muri case ya leta nta ni faranga na rimwe ngo urwanda no guhuka ubaye umwanzi gukora ko wavuze yuko abaturage batameze neza ngo batari kurya neza ngo hari ibibazo n'ibinibi ngo ubaye umwanzi koma abantu wowe uri kuvuga imbere yawe nta amashuri bafite nta biryo bafite nta kazi bafite future yo ni futu sinzi niba warabonye akantu wabonye mu binyamakuru bya BBC aho berekanye kuri rya terambere rya Kigali bavuga ngo mu majyaruguru za Musanze ikibazo cy'imvunja kimaze kuba ikibazo gikomeye cyane ku buryo ngo leta ubuyobozi bugiye gufata gahunda yo kuzajya bahandura amavunja urugo ku rugo kirasi ikibazo gikomeye cyane kubona ari icyegeranyo cyakozwe na BBC abongereza aribo baterankunga ba mbere b'u Rwanda ibyo nimba hari ibibazo by'amavunja mu Rwanda ibyo ntabwo nari mbizi ariko numvaga ngo u Rwanda rwateye imbere rufite isuku ubundi hari amavunja no kuba ko nta suku ihari ariko kuba waravuze ngo isuku irahari ngo hose c'est bon nk'ibyo ngibyo par exemple nibyo ibintu madame Jeannette Kagame yagombye kwiyo preocupaho kandi hari ikindi kintu bwana François abagore b'aba perezida b'abanyafurika bakunze kugira surtout bafite niveau abo bita mu gifaransa des parvenus donc hari aho wigeze ubona umugore wa Joe Biden ari kugira ibintu nk'ibyo no hari aho wigeze n'umugore w'umwamikazi no hari aho wigeze kubona umugore wa Trudeau hariya muri Canada agira no hari aho wigeze ubona uriya mugore wo muri nuza perezida uvuyeho muri Kenya ariko no hari aho wigeze ubona uriya mugore wa perezida Sud Africa ari gufata ijambo nk'ibyo ngibyo ari kuvuga ibintu no ariko ikikwereka yuko iyo umugore w'umutegetsi arimo ariba iyo ari involved muri system kandi akaba afitemo power ubibona nko muri za behavior z'abariya ba madame Jeannette Kagame ni ukuvuga ko afite power iri kuri meme niveau y'umugabo sipa iri hejuru biriya bintu uri kumbwira ati ngo bafite ibi bintu kutubwite ngo afite ibintu ibi ntabwo byantangaza ko umugore udafite ibintu nk'ibyo ngibyo byose ntabwo ashobora gufata ibintu ijambo kohereza urubyiruko afite iyihe manda ya leta
muri constitution umugore wa president w'u Rwanda afite yihenuza position yo gutuma abyira urubyiruko ngo rukore ibintu nuza responsibility y'igihugu afite yihenu ni nkuko umugore wa Joe Biden yaza akabira ati ngo milice ngo cyangwa se ngo ngo muhaguruke ngo mujye kwiyangaje muri rantambara iri muri ntuza muri Ukraine umugore wa igihugu cy'u Rwanda muri constitution afite ye position afite uwe burenganzira bwo gufata un discours politique nkariya yangaje abajene b'u Rwanda kugira ngo bajye ku ntambara ya media mugabo tumaze iminsi tutamubona tutamuzi ntago tuzahwiri ntago tuzibye barimo ni ikibazo nangiye kukubaza mbabarere cyane ubuka ubwo yarimo ategura coup d'etat Burundi ati Burunziza ntaboneka ati umuntu yarihishe ati wayobora abaturage ute batakubona none warihe ari hehe nge ibintu bintera n'iki ko tumushaka tukanamubura ari hehe ahubwo umugore ngiye ngubwiye yuko iyo ubonye umugore den chef d'etat surtout afrika atangiye kuza kuri za media akatangira kufata de discours a caractère politique kandi asueta do asaba population y'igihugu surtout la jeunesse kugira ngo yimplique mu ntambara yabari numérique tangwa iyariyo yose nuko ko aba amaze kugira l'équivalent ya pouvoir y'umugabo we et surtout aba amaze kugira l'équivalent iri hejuru y'umugabo we nukuba ko ahubwo twavuga ko ari ufite ubutegetsi ahubwo niba abashuti biwe aribo bafashe inkingi za mwamba kuko urabona muri garde republicaine turabonamo presidentielle turabonamo uri ya ubiri twaza muri ex muri intelligence tukabonamo uri ya Vincent Nyakarundi twajya muri special force tukasangamo uri ya Rocky urabona ko ibyo byose urabona ko ibi bintu yabitegwe igihe kirekire cyane ahubwo ntago twatinya kuvuga ko uriya mudamu ari we usigaranye ingufu cyane cyane ko ubona ko abantu bamwegereye meme na chef de chef de tamajor kazura n'abane ni inshuti zo mu buto ibintu birakwereka ko ahubwo hubaswa kandi kazu gafite n'imbaraga gushukurusha ka kazu kandi twari tuzi ka gatsiko twari tuzi bya byose birigaragaza cyane ko aho kuvuga twavuga tuti kwishira byananiranye agiye ku Karwanda nawe agiye gutangiza intambara ariko ntazano bizavuka amewe ni exactement ibyo maze kuvuga c'est exactement ça Bwana François ni madame wa president wanyu mubajije muri konsiyo y'igihugu cyanyu umugore wa president afite uwe mwanya kugira ngo aze imbere ya population y'abaturage b'abanyarwanda abahe des instructions à caractère politique kandi ziyangaje yuko abo bantu bajya kuri front yabari numérique cyangwa yariyo yose niye pouvoir afite muri constitution imu shora kumuha ubwo burenganzira niye de icyo kintu deja abaje erega afrika igomba kuba dirige autrement nima urubyiruko turi kubwira urubyiruko rugomba kumva ce que c'est la gestion d'un pays u Rwanda ruri dirige nka boutique y'umuntu iri ni boutique ya Janet na Paul ni Paul Janet Inc u Rwanda ariko ni byo uvuga nuko ari ko bamugana niyo umugabo abyuka mu gitondo akavuga ati ngiyewe rwigara simushaka ruhande rwanje akabaramwishe akabasenye hoteli ya miliyoni 40
aho turimo turavuga miliyari 40 z'amanyarwanda akaba amutwaye Uganda akaba agize gutya ibya rujugiro waratwaye agize gutya agiye kuri Top Tower niri ya hoteli yandamaje yari hoteli rwose ikomeye bashenye itaramara n'imyaka ingahe ako kubera ko yubatse hafi na convention center yiwe bageta bavuga bati kagahoteli kari popira ntago tuzagakorana kagomba kuvaho bakayimusenyesha ibyo byose niyo bari kurekana ntibe hoteli yashobora kuvamo n'amabiro yashobora kuvamo n'iki ako kubimusenyesha ari ibintu biri no mu madenzi umvyo bishatse kuvuga n'ibyayo banzo babashaka byabo twayibonye hariya inyanza kwa Haji arimo ararira ati babonye ibintu byanjye bibuminga cyane bambesha ngo mukwagura business bambesha yafatanyije na Beka ariko bari mu manyanga yo kugira ngo bateze ibyanjye byose batware nabuze mbona rwose narimo abisobanura kandi kuko byakozwe ku bantu benshi cyane kubera ko UFP je gutwara ibintu byawe ntubibahe swati barakwica cyangwa kagutega bya bindi byabo nyine kugize igihe bigurishije bitwaje ngo nanone bipishwe ariko mu byukuri ntago biba byakunaniye ahubwo nibo bakuna neza ku bushake kugira ngo bisigarane none Barack urimo urabona ibi bintu uko bimeze wabumbwira ko ibi ari ibimenyetso dusanzwe tuyibona ariko kubona aho fast lady nawe aje gushyiraho agakire gishwa kwiwe asaba urubyiruko biragaragara ko atakiryama atangiye kubona ko ibyo ari byo byose nta muntu ujyana umwenda kwinosa Bwana François unkurikije ibyo umaze kutubwira u Rwanda etegal Paul Janet Inc. Kandi twabivuze Paul ntabwo kigaragara c'est un homme fatigué il est fatigué niyo mpamvu uko umugore ari kuza noneho akasha kubwira abantu urubyiruko ngo nkaho akeka ku urubyiruko ari ubugari nyine basonga ko bashakanye ukarya no ibyo byararangiye urubyiruko rw'ubungubu ntagara urubyiruko ushobora gukoresha n'importe kuma ibindi byose nkurikije kubivuze biri mu maboko ye u Rwanda ni butiki ye barica bagakiza bagafata abo bashaka kugira bakoreshe kugira bagumeho ba ubutegetsi bwabo ariko Bwana François ndakubwiye yuko ikibazo cy'u Rwanda ntabwo kikiri cy'abanyarwanda gusa ntabwo kikiri cy'abanyarwanda ubu kiri mu maboko y'abarundi kiri mu maboko y'abakongole kiri mu maboko y'abangole kiri mu maboko yo muri Sadeke kiri mu maboko yo muri niyo mpamvu Paul utakimubona kivuga ko mbyumvishije neza hari umugabo muri kiriya gihugu bita barafinda se kikubo niyo yavuze ati hari umugabo wavuze ngo binyuze mu zihe nzira ngo intambara se ngo demokarasi se amatora se umugabo ariko barafinda yaravuze ati tegereza gakeya umurindi w'Uwiteka yamusubiza ati bizaca muri demokarasi yihuse cyane n'umurindi w'Uwiteka ati kandi mwishwa n'ubusa arusha kabiri zaba kandi ibyo byose murimo mwirundaho mujya guhisha mu mahanga bizaribwa n'abandi none twa twabibonye ko mu byukuri nk'uko Blinken Antony yavuze ati ariko niba u Rwanda rudafunguye urubuga rwa politiki ngo rufungure ziriya mfungwa zose bafunge bariya bose bose sabagina bahe uburenganzira abantu kuvuga icyo bashaka gutanga ibitekerezo ati ibyo aribyo byose nimutavana izo ngabo muri Congo tuzatakoresha birya bihano bya kashugi kandi turabizi yuko no gufurizinga imitungo yabo yose wao ahubwo umuntu bita barafinda yaba ari umupfumu yaba yerekwa cyane cyane ko tubona ko n'abantu bose bavuga bati umutekano mu karere ushingiye mu Rwanda mu Rwanda ibibazo byo mu Rwanda bikemutse no mu karere twagira amahoro nukuvuga ngo ni twebwe abanyarwanda tugomba kuzakemura iki nitwe servo y'ibibazo biri muri kariya karere hari icyo ubona gitandukanye ku byo uriya barafinda yaravuze ati uko bizagenda kose arusha kabiri zaba barafinda ibyo avuga ni c'est plus que vrai
Bwana François intambara irangira ite intambara irangira yo habaye amasezerano donc habaye des accords habaye cessez le feu de deux parties zicaye zikavuga ati ngo ngo les hostilités cessons les hostilités twumvikane twubaka igihugu FPR fatu utagize nta kintu na kimwe cyabaye izo za koro za rusha nta akoro nimwe yabaye respecte les accords d'Arusha avaient pour objectif kugira ngo habe le partage du pouvoir kugira ngo habe le partage du pouvoir les deux parties zazabyumvikanyeho et ça n'a jamais été le cas. Il n'y a jamais le partage de pouvoir. Donc, pour ma chère, il n'y a pas de travail. Ni mbana souvisa et qui souvisa kiawe, par rapport à l'ibyobara fin de la vuse, kuri arusha ya kabiri, il n'y a pas de travail. Kujese gihe, ahanyar gwanda bazichara, bagasinya, izuza ako, izagarura amahoro pour longtemps si pas pour l'éternité yo mu Rwanda no muri karakare aussi longtemps izo ako tazaba zabaye turacyari mu ntambara murakoze bwana Fas murakoze bwana Jack Barack ndabona rwose igihe twari twihaye gisa n'iki turanjyanye ibi ni ikiganiro kirekire cyane nkeka ko tuzajya dukumya gukuraho ibiganiro kuko amasije abari menshi ibyahariya bihora ari bishyashya nta munsi y'ubusa tuba tudafite ibyo kuvugaho kandi tuba dukeneye kugira ngo tubiheho umurongo w'abanyarwanda aho navuga ni tuzajya dufata umwanya rwose tugaruke ku bibazo bihoraho kuko aya ngaya ni amateka kandi agomba kuzamenywa na bose kunyika ko byose tuba dukora abatari ubusa hari uwibeshye yavuga ngo ntacyo za YouTube zizamutwara ariko twaje gusanga ku rugamba ikintu cya mbere ari amakuru kandi ikintu cya mbere ni ukuba ufite n'abayaguha aho navuga nti rero bwana Baraka rwose mu gusoza ngira ngo ufate umwanya rwose ugire icyo ubwira urubyiruko barabo mu gatsiko bo nta twarababwiye bihagije cyane ibyo byose barakurikirana uko ibintu bimeze barabashinira niba bariyemeje kuzakurikira excellence wabo kuzagira ku munota wa nyuma ibyo byose ni abasirikare bazi icyo gukora niyo bagiye kurwana intambara mu by'ukuri zidafitiye inyungu abanyarwanda uretse umugabo umwe n'abampatsi b'igihugu cyangwa amakompanyi za military corporation companies akorera nyeka ko nta nyungu abanyarwanda bayibonamo uretse aho mu gatsiko wenda babonamo izo za komisiyo kama navuga nti ni mu ijambo ryo gusoza ufata umwe rwose ugira ikintu ubwira abanyarwanda ubwira cyane cyane urubyiruko kubera ko iminsi iri imbere urabona ko muri politiki ya FPR ikintu bafite ubona ko barimo kubona ko urubyiruko rutarimo kwitabira za ntambara bitabiraga mbere ubona ko mu by'ukuri babona ko harimo ikintu navuga ko ubukangurambaga ntacyo bya bipindi babateraga bitagifata byerekana ko basuzuguye ikintu bita social media bagize ibyago covid iraza ibintu byose byimukira kuri social media baraza badusanga kuri tele tumetriza mu gihe bo ibanyererana kandi ubwo turimo turayibona ahantu hose barakubitika ibinyamakuru byose international turayibona zaba za CNN za Fox za New York Times za Vigo ibinyamakuru byo ku isi yose urabona ko bakubita batababarira gatsiko n'ibintu batari bamenyereye cyane cyane ko ahantu hose babaga baraguze ibinyamakuru ariko ukabona ko umugabo noneho yagiye mu mwobo sinzi urimo gutegura intambara nyine wenda ariko nkuko bajya bivuga barakura bizi ngo burya buri mujenerali wese ngo ari intambara ya nyuma rwana kandi yayitsinze abamarishari yayitsindwa uko bigendura byumva navuga nti ijambo ni ryawe rwose ugira ikintu ubwira urubyiruko rutazi yahura cyangwa rutazajya mu bintu
ejo cyangwa ejo bundi cyane cyane ko FPL turimo kwibona ko agatsiko kari mu marembera keretse abirengagiza ariko ni ibintu byigaragaza kandi bimaze igihe byigaragaza bwana Jack Baraka murakoze bwana François message na gira urubyiruko rw'abanyarwanda nuko focus yawe igomba kuba muri education igomba kuba muri education kandi bagatangira kureba u Rwanda rw'ejo ukuntu ruzamera kora ko solution nyinshi zizaturuka kuri urwo rubyiruko nibo bazategeka nibo bazakora ekonomi icyo gihugu nibo bazagarura amahoro ayo mahoro muri iyo ntuza muri mu gihugu cyabo no mu karere bamenye ko bafite role iri beaucoup plus important kandi iri beaucoup plus attendu que ira role nuza madame Jeannette Kagame ashaka kubaha kandi bakamenya no ku kureba za interest zabo kandi bamenye ko interest zabo zigomba kuba interest z'igihugu ko nta muntu ushobora kubaho wenyine ntabwo ushobora gukira ngo tututuru yawe ugire abakene nawe ubundi uri insecurity jeunesse rwandaise igomba kubyumva kandi ikiyangaja muri yaba ari muri politique yaba ari muri activité sociale zatuma ubwabo bava mu bibazo barimo ariko kugenda gukurikiza ibintu umuntu ufite amakonti Dubai ufite amakonti Qatar ufite amakonti za Singapore no mu bindi bihugu munatazi ugurira abana be amasaha ya 300,000 dollars ufite amazu intuza hose mubanze murebe ukuntu mubayeho igihugu puis la vie est très courte ufukureba kuno mwa kubaka kiri gihugu iki nanone nuko ntabwo kiri gihugu kizubakwa nta rukundo rurimo hari gihe nkunze kugira impaka nabandi bavuga ati ngo abantu bashobora kubana nta rukundo muri kayo y'u Rwanda biragoye cyane gukundana no gukunda igihugu iyo umuda abantu badakundana ntago bashobora gukunda igihugu barimo babanze hari toute une éducation à refaire muri mentalité ya y'urubyiruko rw'u Rwanda urwangano rurimo abandi bavuga ati ngo bariya nabicanye abandi bona abakitu hari ibintu bigomba kuba surpasse ubudage bwanyuze mu bintu bitoroshye ariko bageze aho barabikemura bagira ekonomi yabo ikomeye cyane igihugu kiba developé faut kureba muri ubwo buryo umuntu iyo umuntu ari kuza kubye ati ngo umuntu n'umugome nawe ubwe ntabwo abashaka amahoro ntabwo abashaka gukemura ikibazo ahubwo urubyiruko unirushake uburyo rushobora kugira abo bagome kugira ngo babe abana beza baba transforme kugira ngo babe abana beza ndumva ariyo shanti ikomeye cyane mu Rwanda kugira ngo abantu bashobore kongera kubana bo kugira ngo bajye babohereza mu bintu bituma uhugu baba divise ngo abandi ngo banga igihugu ngo nta munyarwanda n'umwe wanga igihugu ahubwo abanyarwanda barangana la dame sa mission ni gukomeza kugira ngo abyire urubyiruko bakomeze kwangana n'abandi et ça on le permettra plus que ce soit madame Kagame que ce soit undi muntu wari wese ntabwo iyo discours tuzongera kuyemera idiviza abanyarwanda bamwe bakabakategoriza nkaho ari abanzi b'igihugu abandi bakabakategoriza nkaho araba no abanyarwanda bose n'abanyarwanda nta munyarwanda dukunda igihugu cye kandi umunyarwanda wese agomba kugikorera ahari hose kandi abanyarwanda bose bagakunda nima musabye rurarubyiruko kugira ngo nimukomeze kwemera le message z'urwangano kandi muzakomeze mwumve message kizito
yabwiye abanyarwanda nta message iri hejuru kurusha message ya Kizito yabwiye abanyarwanda yagombye kuba ariyo fondement ya philosophie ya la jeunesse d'aujourd'hui rwandaise murakoze bwana François kandi murakoze bwana Jack Barack rwose ku bisobanuro mu buryo muganijemo abanyarwanda nkeka ko rwose hari byinshi bari buze kwigiramo nani nko navuga ngo abanyarwanda nyarwanda kazi rubyiruko igihe niki imbaraga nizanyu kandi mugomba kwitandukanya n'ikibi kubera yuko tubibona ko agatsiko karimo gushaka kugira ngo kabajyane mwizi ntambara kandi bigaragara ko bazatsindwa cyane cyane ko bigaragara ko isi yose yabahagurukiye kandi nkaba navuga ngo nta n'impamvu yo kujya gupfira umunyagitugu mubizi neza ko nibikomera zifatira indege agashyiramo cyomuro we nanje Kagame bakigira muri Katare ho bagiye guhunika amafaranga yanyu banyarwanda n'abanyarwandakazi ubukene mufite inzara mubona mu gihugu ntabwo ari uko Rwanda rukennye ahubwo nuko twagize abantu bisiha rusahuzi bibye amafaranga kandi ahishaho hose nko kwaho tubitangamo umurongo ko nk'abana babo bigurira amazu za New York bigurira amazu za California bigurira amazu burayi za Canada aho za Vancouver bigurira amapartement rwose ahenze za miliyoni mu gihe umwana w'umunyarwanda umwana w'umuzunguzayi aba ari aho ngaho yicira isazi mu maso kandi twaba tubibona ko agatsiko kubaza ikintu cya apartheid aho mu by'ukuri twavuga ko mu Rwanda hari ibihugu bibiri cyangwa ibice bibiri igice cy'abagashize ariho bakeya cyane banyunyuza rubanda hakabaho n'ikindi gice cy'abakene abatindira nyakujya bameze nk'abacakara mu gihugu cyabo aho navuga ngo urubyiruko rero ni mwebwe mugomba kuzacira ibintu nimutabikora nge nababwira ngo muzaba abacakara mubyara abacakara nabo babyaye bazaba abacakara igihe ni iki kugira ngo mugarurire icyizere abanyarwanda kandi urubyiruko ni mwebwe mureba ko ngomba guhindura ibintu kubera ko umunyagitugu we arimo arashaka kugumana abantu nk'abacakara ubuzima bwe bwose nabo yabyaye bakazabagira abacakara bigaragara ko rero urubyiruko ni mwebwe mwumva ni mwebwe mubwirwa ni mwebwe mugomba kugira icyo mukora kugira ngo ibi byose bive mu nzira kandi aba nabwe nandi abanyarwanda bose mbabwira ngo amateka ashobora kuba ntacyo ntabigisha ariko izi ntambara bagiye kwinjiramo twabivuzeho na Barack mu bihe bitandukanye twabivuzeho zitaratangira tubivugaho zongeye gutangira ibyo twavuze byose abanyarwanda mwarabibonye ko leta y'Amerika yaje nayo ibyuzuza bashinja izi ntambara bajyanye muri Congo kandi zifiramo abana b'abanyarwanda zigumye no guteza umutekano muke mu karere ndetse n'inzara ibi byose akaba ari ingaruka abanyarwanda muzahura nazo kugumya kwinangira cyangwa kwigira abantu b'indeba ibyo byose nababwira ngo twese tuzabihomberamo uko bigenda kose nimudahaguruka ngo mwamagane kibi murwanye kibi ingaruka muri cyangwa ubundi bizakugeraho waba umukire waba umukene icyangwa n'icyo ugomba kumenya ko nk'umunyarwanda wagombye kumenya ko iyo tuvuze u Rwanda tutaba tuvuze Kagame iyo tuvuze u Rwanda tutaba tuvuze Jeannette Kagame iyo tuvuze u Rwanda tutaba tuvuze abo mu gatsiko bariya marambi babwira ni ikibazo cy'igihe Kagame na FPL bazagenda ariko u Rwanda n'abanyarwanda bizahoraho babyanga babyemera ibyo byo nuko biri ntibijya bihinduka Kagame na FPL bazagenda ariko u Rwanda n'abanyarwanda bizahoraho rubyiruko rero mutekereze mwe kwiringira ibyo binyuma babashyiramo babacamo ibice kugira ngo bashobore kubayobora murebe kure mumenye ko uko bizagenda kose no matter what ikizaba abahutu abatutsi abatwa bazabana muri kiriya gihugu cy'u Rwanda kandi u Rwanda n'abanyarwanda bazabana n'abaturanyi tuzabana n'abarundi tuzabana n'abatanzania tuzabana n'abagande tuzabana n'abakongomani nubwo bizatugora kubera ibi byose leta ya Kagame yateje akunyeka ko kandi mfite icyizere ko nihajyaho ubundi buyobozi ufitiwe icyizere bazakora ibishoboka byose kugira ngo umubano mwiza n'abo duturanye tudaboro bizatangira muri twebwe abanyarwanda
ko turabizi ko abanyarwanda ntacyo bapfa uretse abantu baharanira inyungu zabo bonyine inda zabo bonyine nabo bavukana nabo babyaye n'inshuti zabo ubundi bakoroha bakaroha igihugu mu ntambara za hato na hato bigaragara ko abanyarwanda ntanye gutwa tubifitemo mana ngo abanyarwanda rero urubyiruko ubutumwa n'ubwanyu nimwebwe bugenewe tongiye tubabwire ngo nimutagira icyo mukora muzaba bacakara mubyara bacakara nabo muzabyara nabo bazabyara nabo babacakara kwanga icyo kintu cyangwa kukirwanya ni uguhaguruka mukavugisha ukuri mukarwanira ukuri mukabwira mu gatsiko ko ibyo byose batwaramo bitabareba kandi kuko ni mu gihe rubyiruko nimudashaka inzira y'ejo hazaza ntabwo ari umunyagitugu uzaba yibacira kubera ko wicyo ashaka no gushaka abacakara b'igihe cyose imyaka n'imyaniko murakoze rero banyarwanda nkuko bisanzwe tukaba twari turi mwari muri kumwe nanjye François mutuye mungu nongere nshimire bwana Jack Barak mu izina rya radio umwe rwose kwari by'agaciro kuba twamugize muri studio nk'ibisanzwe rwose tuzagumya tumusaba ko hari ibi ni ikiganiro kitajya gishira kubera yuko ni ikiganiro cyo gukebura cyangwa kugumya kwigisha abanyarwanda kugira ngo bamenye ko ibyo FPR yababeshye igihe cyageze igihe cyanarenze ngo bihagarare noneho abanyarwanda bishakamo ibisubizo bishakamo imbaraga zo kugira imiyoborere myiza nk'abanyarwanda muri rusange murakoze naho utaha.